Yego. Ariko ubwo arashaka kuvuga yuko ngiye nayo bera kubwenge igiye nabereye mu buzima bumeze gutya. Nigishwa n'abagabo gusa, abagabo nibo banyigishije. Ubundi nta nirindi shuri nize atari iry'umugabo. Mu gihe wari umutwise noneho, wari utwite utwite umwana wiwe yagufataga gute? Ngo numva icyo gihe yaraguteteshaga cyane. Aho ngaho mama dada ndamuzi tumenyera hehe ko Imana atari yo yavuze. Kuko Imana ntisenya. Kandi Imana ntiyivuguruza. Iyo ugarutse ukavuga ngo bya bindi yambwiye nasanze yarambeshye, ritatona ko yobewe n'amarangamutima n'ibitekerezo bya bwite, ahubwo byita Imana ko ariyo yavuze. Ni nacyo kintu tuba tugomba gukuramo. Kuba rero atarashatse abakobwa batagiye muri ibyo byaha, ntarambagize abagore b'abapfakazi bari aho ngaho, ntarambagize umukobwa wenda w'umufiyemeri wabyariye aho ngaho ariko utarakoraga uwo mwuga wa agahitamo mama dada, numva atarakwiye kumwibutsa ibyo bikomere. Kuko byagenze gute, mwapfuye iki? Uyu mwana ugiye kwinjira hagati ya se na nyina, mwapfuye iki gituma umuboroka? Undi nawe ati nagira ngo numve ko yapfuye, ariko umva uburozi muri mushyira mu bantu. Uyu mwana muri muramwica, muri muramuroga. Umwe abagabo bagira urukundo rurumwe, ntabwo bagira nyinshi. Ibindi byose ni irari ry'ijisho. Ariko urukundo rwo kubana rw'umugore kakara komara rukubita rimwe, n'ijisho rireba rimwe, umutima ukabura amahoro ugasimbuka. Ariko udasimbuka usimbukishije kugira ngo usure muri gato turarane. Aho rero niho hazamo kurambagiza rwa rubavu. Iyo rusohotse ubura amahoro, ukavuga uti ngiye kubwira umuryango ko nshaka kuzana wa mugore. Ariyo mpamvu tugaruka, niba uyu mugore umuzanye mu buzima bwawe, ukamuzana mu buzima bwe, banza umuterete, banza umwiteho, banza umugenzure, umenye umuntu ugiye kuzana hehe mu buzima bwawe. Kuko waremeye kumuzana ukamushyira hariya, ubundi ugatuza ukaruhuka. Ubusaha hose niko wambara gutyo yuri mu kazi, tuba tugiye mu kazi, hari akazi ko kuri tele suko wambara. None undi warashaka guhora yambaye congo, yambare isogisi y'umweru, yego urumva, agende ahore muri salo ateze intoki bamucira inzara n'ibirenge, yego ibitekerezo bye biri hasi. Urumva uwo muntu azatunga umukobwa uyoboye inganda, urumva uwo muntu azamutunga? Kandi ngo abakobwa aribo bikundira. Gukunda ikize ko abakobwa babuze abagabo, byibuze wagiye ugirana imbabazi ukagira imbabazi uko yakugiriye n'impuhwe. Ubundi ntabwo umugore yaremewe gukunda umugabo, yaremewe kubaha umugabo kumugandukira. Iyo rero ujya kuvuga ngo nikundiye umusore njye muhaye n'amafaranga ngo wankwe, uba wadeviye. Imana ibwira umugore ngo agandukire umugabo, amwubahe, amugandukire. Umugabo aramubwira ngo kunda, ariko yabikoze bizi, kuko abagabo nta rukundo bagira, n'abagore kubahana kwe ntako bagira. Rero iyo uvaje ngo wa musore we wakagombye kugira imbabazi, kuko guti uyu muntu byibuze iki kira kwa bantu muri babi, n'ukuri muri abana babi Imana izabahana, wagombye kumenya uti uyu muntu anampa antije icyubahiro mu muryango, ukamwubahira icyo. Ariko yamaze kumukora ibintu nk'ibyo, wari ukagira ukamuriza. Uzi ko abantu bakubitwe inkoni inshuro zingahe kubera ubugome nk'ubwo? Icyo kizere aguhaye ntunakimwubahiye, nubwo ari kibi ariko kimwubare ngo narakunze. Urukundo rero twarakunze, ngomba kubaza urukundo ni iki? Ubundi busobanuro bw'urukundo ni iki? Ni ukuba umuntu hari ibyiyumvira umufiteho wenda runaka bitandukanye nibyo n'iby'abandi. Ibiki? Ibyiyumviro. Abo bose se bari inyuma yo ntabwo bafite ibyiyumviro? Nta byiyumviro se bafite, ntabyo bagufiteho? Bitandukanye. Bitandukanye. Navuze ngo bitandukanye n'iby'abandi. Ugahitamo iki ibyiyumviro ukavuga uti umuntu ni uyu nguyu nta wundi? Ni inzozi zisohora. Urukundo ni inzozi. Hari inzozi zisohora n'inzozi zidasohora. Uyu munsi inzozi zisigaye zigirwa ku bantu benshi. Nyine hari inzozi zisohora n'inzozi zidasohora. Hari inzozi ziba ari inzozi wakuranye
zikazasohora akaba ninzozi rero abantu bisohoreza uyu munsi naza niba yatangiye kuvuga ngo nyuma yabwo nza kurota inzozi mvuye gusenga mbona impeta ubwo se undi mugabo agiye kutubwira aje twereka ko agiye kugushaka kundi mugabo abafite gukunda no kuba abandi bahora biteguye bimbangukira gutabara ubwo bite bitegura vuba vuba yamaze yatanze tange nimero nkaho ndiye bavuga ngo tange nimero wakintu nawe rero tange rero buye umuntu atanye kuzavuga ngo nabonye impeta ibikingi ibikingi ibiki umenya ko bayi mpagaritseho buriya ni nka yavuze ati umuryango urinjiye kera hari amajipo yigeze kwaduka yego yarafite pasuri imbere n'indi nyuma bandeba ukuntu uriho uvuga amahamba nkuvugira inka bavamo MC mwiza ubu ngubu yaba amafaranga ubukwe bwanjye sinzayatanga cyangwa nzakora ubukwe ndi no kwikorera waba ari wowe wivugira kusubura wabikora sari njye wa mbere oya ntago waba uri umukwe icyo gihe kwaruka bagomba kwitwara burango no mukwenga kenshi akunda ngo nago avuga yo nyirabukwe hari nabyo ko yavuze mesha tera isoni nyirabukwe kurya se oya nabyo ariko ibyo ubu ntago byari kera ubu ngubu umuntu wese mukuritanira wose mugasangira uburyo wajya kurya ukarya nuko bukwe yicaye hari murebana mu makwe nimusangira rwose yaje kuba iwawe ntago warya kane nawe akarya rega ibibi byose biterwa nuko umuntu aba yararezwe n'uburyo ushobora gufata umuntu mukuru atari mu kurengera akenshi ariko burango cyane cyane hari igihe nko gusaba no gukora igihe atarya imbere yaba babyeyi yaba ari abavukana na nyirabukwe gutyo gutyo umukwe se cyangwa umukwe ararya ahubwo nyirabukwe niwe ugira niwe utabasha kuba yakwasama ngo arye ariko nabwo ni biterwa n'agahugu umuco cyangwa se intara abantu bagenda baturukamo hari n'abandi bawumva nta kibazo bati n'ibisanzwe yumva ari ibisanzwe umeze neza turashima Imana twe nkaje nkaho mvuka nabwo ntago umukwe ntago nyirabukwe arira imbere y'umukwe we nta nubwo ahoberana n'umukwe we ubwo basuzanya gute akaboko amuhereza akaboko cyangwa se nyina uburyo muherezamo akaboko kandi wiyubashye n'amaboko yombi ari umukwe yubaha nyirabukwe kandi akamwubaha akamufata nka mama ndetse amucire bugufi hanyuma na nyirabukwe nawe akubaha umukwe we cyane amucire bugufi nk'umukwe amwubashye anamutinyamo icyo bita kugira amasoni kugira amasoni uyu munsi hari n'igihe bisigaye bihinduka agahinduka bakavuga ngo noneho ujyuza unansure tuganire ibyo rero nyine naho ibintu byacikiye buriya yo umukwe yubashye nyirabukwe buriya barimo kubaha n'umugore kandi n'umunyokobukwe yakubaha nabwo buriya aba yubakiye n'umukobwa we ibyo se rero munavuze ngo nditwara uko nshatse buriya uba uri gusenyera w'abana bawe ariko uburyo ari nabyo bituma iyo ugize n'ibibazo iyo baje mugiranye utubazo uko ntaziba zidakubitana amahembe babona aho bahera kuganiriza yakubwira ati ndabibwira mama cyangwa ngiye kubibwira mama wawe uratinya ari umukobwa agomba kubaha nyirabukwe sebukwe murabizi ibyo ni itegeko hanyuma cyangwa se yaba n'umukwe agomba kubaha nyirabukwe na sebukwe akamwubaha kuko abo bantu iyo mugiranye utubazo babasha kwicara mukaganira kandi bakakugira inama rero wabubahutse n'ubundi nta nama zabo buri bwumve yego kandi nabwo ubaha umuntu bitewe n'uko yaje kwitwayeho bitewe n'uko yakwitwaye hari igihe ariko hanigihe mabukwe nawe w'umusore amubera kasha ukajya usanga aho kugira ngo nawe amwubahe ahubwo arimo aramwubahuka biriya biva nuko twende twinjiye mu cy'umuryango ariko biriya bituruka akenshi bwa buryo wa muhungu yabanye na mama we kugeza aho mama we agumya kumufata nk'umwana ntamureke ngo abe umugabo ku myaka yawe 20-18 kuzamuka umwe aragenda akura iteka agenda asiga mama amusiga yiyubaka uko amusiga niko agenda yiyubaka kuzaba umugabo ibitekerezo byagutse gukura icyo gihe rero yo agiye gushaka ntushake ko ugashaka kugumya umukontorora nka mama ngo umutegeke nk'uko wamutegekaga biva kenshi ku musore n'uwo warabyubatse muri nyina agomba gukora ibishoboka byose akabwira nyina n'abashiki bati nakoze ibyo nshobora
nta musaza wanyu nk'umwana wanyu nanye ngiye kuba ku rugo rwanyu nk'uko mbyumva umuntu ugiye kumenya je akankontrola kamenya uko ndya kamenya uko ndyama kamenya icyo ndyama kamenya icyo nkunda n'icyo nanga ni umugore wanjye kuko wowe umperuka nkiri umwana ariko ubu ngubu umugore ugiye gukontrola umubiri wose ntaga ari kimwe na mama wawe ukumva gusa kure uhagaze gutya guhera ku kintu ubwanga Wenda reka tuwe tubirekeye gato tuzajya munsi yo kubiganiraho cyane ndumva biba biryoshye cyane ejo bundi nakoranye ikiganiro n'umwe mu bamama kuko n'undi tunabikumbojeho bamwita mama dada n'umwe mu bamama abantu benshi bamenya hano ku mihanda cyane cyane kuri YouTube niko tuhita mwebwe mu shobora kuba yo tarimo mutaba muri kuyumva neza hano kuri YouTube bitewe nuko hamyatangaga ingeso mbi yavuyemo aza gukizwa impamvu nifuje kutunga tumuganiraho nuko nawe ari mu bo Imana yagiriye neza imukura mu buzima bubi yararimo mu ngeso mbi yararimo arahinduka ariko kwa guhinduka yaje guhura n'ibibazo aho umugabo we batandukanye ndetse batandukana nabi ndetse batandukana amubwira ko ibyo yaramwitezeho atari byo yamubonyeho amubwira ko wa mugabo wavuze ko bahujwe n'Imana umuhanuzi aramuhanuriye ngo babane ko ari we mugore bagiye kubana ari we mugabo bagiye kubana uyu munsi batandukanye mbere na mbere cyakiganura kibonye ya urakoze narakibonye ariko nk'umudamu cyavuga mu buryo bubiri nk'umudamu wubatse mvuge nanone nk'umushumba yego icya mbere hari uburyo wenda babanyemo imvugo abantu bakoresha ariko ntemera imvugo ivuga ngo Imana yarambiye Imana yarambiye kuko usanga keshi bakunze kuzana amaranga mutima y'ibyifuzo hari amaranga mutima yo gukunda no kwifuza abantu benshi batsikamira batemera kwabaho kandi abaho akaganza umuntu bagashaka kugira ngo bayinjize mu mana ko yavuze ariko ubundi umuntu aremye ku buryo ashobora gukunda kandi agakunda uko ashaka imizi y'urukundo ishora aho ishakiye ishobora kuyobora aho ishaka noneho rero ugasanga akeshi uyu muntu yakunze bitewe n'amarangamutima yamuyoboye hakaza ijambo rivuga ngo aguteza agatego k'icyubamo akavuga ati reka nze mvuge yuko Imana yanyeretse tumenyera hehe ko Imana atari yo yavuze kuko Imana ntisenya kandi Imana ntiyivuguruza iyo garutse ukavuga ngo bya bindi yambwiye nasanze yarambeshye duhita tubona ko yobewe n'amarangamutima n'ibitekerezo bya bwite ahubwo byita Imana ko ariyo yavuze ni nacyo kintu tuba tugomba gukuramo rero mbona kira kiganiro mama dada ndamuzi ntabwo mvuga ngo ndamuzi cyane ariko twarahuye inshuro irenze imwe ebyiri yego ni inshuro enye ndumva rezo nabonanye na mama dada yigeze no kuza ku rusengero wacu aza kwigishayo nari namusanze atanga ubuhamya bitewe n'aho hantu twari dufite itorero ahantu muri Kandahari habaga abantu bakoraga umwuga w'uburaya noneho biba ngombwa ko mutumira kugira ngo aze yigishe aho hantu nawe atange bwa buhamya ni ubuhamya yatangaga araza mbivuga rero ngo jyewe buriya nongeye nigeze guhura nawe rimwe twaduhure muri banke yari atwite ngira ngo inda yuriya mwana we wuriya mugabo ambwira ati ibi bintu bimeze neza nakoze ubukwe bwabaye bwiza sibyo kubukurikirana uko bwari bwarabaye itorero ryanga ADEPR yanga kubashyingira tubireba kuriya ariko njyewe nyuma sinongeye kumenya amakuru njye kumenya amakuru mbonye mukoze ikiganiro aribwo nibaje se aracyabaho nari nzi ko yagiye muri Amerika abantu benshi nakubana bavugaga uburyo cyari muri Afurika nari nzi ko yagiye n'ukuri pe nkurikije kunambwiraga ati abirimo yaratwite kuko ndumva yaratwite nanjye ntwite ari wambwira ati bari harabi abirimo agiye kwikora umva ni bwose buhamya ari ubuhamya bw'amashimwe bwa Imana yarakoze akeye nyina meze neza avuga ati nanjye umfite umugabo nabayeho abana babye mwese afite sukwe ubuzima nk'ubu ko ntigeza buhisha ariko umugabo ndakeka rero nk'umugabo wari wa mukunza azi ibyo kuvuga yavuze n'ubuhamya bwe ntabwo nari namenye ibindi byakurikiyeho rero uyu munsi rero baratandukanye
ndetse batandukana nabi cyane aho umugabo ndetse yagiye akoresha zimwe mu mvugo nyandagazi kuko nizo ntituramenya kuri side y'umugabo ariko ibyo twerekana ibyo twumvisha kuko hari n'amajwi yanyumvisha ko simwe ko tuyakina hano kubera impamvu runaka ariko umwe mu bigano twakoze arimo bajye kuyumva ukajya wumva ko umugabo wamutaye rimwe na rimwe akanamwishaka kwimwibutsa ibyo yabagamo nyuma amubwira ngo nubundi watawe n'abandi wahuye n'abandi si ngiye wari kugukumana nose yajya kumushaka ku buhamya bwe bwari buri kuri YouTube ntabwo yari amaze kumenya ibyo akora ntabwo yari amaze kumenya ubuhamya se ni iki ubuhamya ni ukuvuga ibyo wabayemo iyo uvuga ibyo wabayemo hari mu buryo bubiri ubu bivuga yego hari uburyo bumwe bwo guhamya ko wahindutse wabaye mushya cyari cyane umuntu ugira imbaraga zo gutanga ubuhamya n'umuntu wakijijwe akavuga ati narahindutse nabaye cyaremwe gishya niyo mpamvu ntamze buno buhamya yego ubundi buryo bwa kabiri bwa butambutswa mu buhamya n'ukugira ngo abari muri uwo mwuga abari muri iyo nzira bayireke bahindukire yego hanyuma hajemo ikintu kivuga ngo na watanze ubuhamya bw'ibyaha wakoze watanze ubuhamya numvise ngukunze ngiye kugushaka aho naho habamo ikibazo ngomba kubaza uyu mugabo ujye gushaka uyu mugore ntago waruzi ubuhamya bwe ese uyu ugiye gushaka uyu mugore wagombaga wo bwawe guhindura wa muntu kwagaragaje ibikomere bye yagaragaje ibikomere uburyo abanyu yaryamirwa no bagabo uburyo bamuteye ibikomere bamutaye yaraye habi yashonje yaraye mu bihuru ni ibikomere abagabo bamuteye yego wowe ni ikihe gishya rero uzanye uzanye igishya cyo kugira ngo womore wa muntu bya bikomere yego nutaza kubumomora bya bikomere ngo bimukureho nta kintu kumwibutsa ibyo yakoze ntago ari wo muti kuko ntabwo abiyobewe nze kunyibutsa icyo nakoze nange ubihetse inkovu z'ibyo nakoze abantu umunani bonye n'ubwabo ni inkovu zitavaho z'ibyo nakoze kuba nara igiti cyaranyishe kaba mfite inkovu y'igiti y'igisebe nakize yego kunyibutsa ko kwita kumviteho inkovu ntabwo numva ko ari cyo bihindura kuruta giye wayirwaye nibuka nuko nababaraga yego numva rero uyu mugabo wenda sinzi ibyo umugabo buryo umugore n'umugabo ntago turi byinjiremo cyane baba bafite utuntu twishi bapfa wenda umugore akavuga ati ibi nibi cyangwa se nanoneho n'umugabo niba atanahari yaraje akagenda ubuzima buriya bubakiye kuri ekonomi ku mafaranga yego none uyu munsi amafaranga akagabanuka ibyo nabyo birashoboka ariko numva uyu mugabo atakamuhamagaye amwibutsa ibyaha yakoraga kuko we ubwe twebwe tumuzi kuri ibyo byaha kandi nawe amuzi kuri ibyo byaha kuba rero atarashatse abakobwa batagiye muri ibyo byaha ntarambagize abagore b'abapfakazi bari aho ngaho ntarambagize umukobwa wenda w'umufiyemeri wabyariye aho ngaho ariko utarakoraga uwo mwuga wa agahitamo mama dada numva atarakwiye kumwibutsa ibyo bikomere kuko ari warabiba urwango ndetse n'umubana we kandi nawe wibuke ko yamubyariye ako kantu ajya kwibuka kuko nubwo yamwibutsa kuba yari indaya yibuke ko hari indaya y'ingabo nayo yaje kumushaka kandi ikamubyarira umwana uyu mwana rero nayo niyumva amakuru wita ko mama we ari indaya ndavuga babyaranye aba batabyaranye simbareba yego wibuke ko uyu mwana nawe umuremyemo ibindi bitekerezo bindi bibi cyane rwose rero hagati y'imibanire y'abashakanye uko umugore n'umugabo babana ko bakunda inzira zose mwamwaciyemo yego mujye mumenya ko hagati aho hari abana fone nyuma yuko papa wiwe w'umwana cyangwa se umubyeyi wiwe aborotse mama we birangira amubrokoye ariko umwana amuhamagaye aramwitaba aramubwira ngo ese papa yego wabyaranye ese papa ko waborotse mama tukaba yarwahora gushaka kubura byagenze gute ese ubira mwana waba azi kuvuga aya magambo ni mwana ko niko atubwira afite imyaka ingahe afite imyaka itanu ntitana kuburyo yavuga ngo waborotse mama wagize gute
Okay, urabyumva gute? Reka dukomeze. Ako rako tugomba kwibaza. Nacho. Kwa brutse mama kandi ahora gukeneye akakubura araguhamagara akakubura kandi waramuburutse. Byagenze gute? Aramubwira ngo nahubwo nari nkwire kumva inkuru umbwira ko yapfuye aho kugira ngo umbwire ngo yarambuze. Ngo ndiho ndakurura umwana imyaka 5 ko ndamufite hano. Ndiye nabo ndabafite. Ndiho ndareba ukuntu uyu mwana agiranye ikiganiro na papa. Amubwira kuboroka byagenze gute mwapfuye iki uyu mwana ugiye kwinjira hagati ya se na nyina mwapfuye iki gituma umuboroka undi nawe atiragira ngo numve ko yapfuye akumva uburozi muri mushyira mu bantu uyu mwana muri muramwica muri muramuroga kwari usanga se wasanga ari wa mwana barakuze yakigira inshoza akiri muto Nazo yapfa kwigira indyoza hari imiryango nyine zikuvuga nyine. Arahana aba yarabikuye. Kandi umwana ashobora kuvuka abona hagati y'ababyeyi bombi bafite amakimbirane wa mwana wakajya kuri side y'umurera. Niba umubyeyi we yarabivuze we tuvuge ko wenda yabivuze. Yabwiye umwana none igikomere wamuteye umwana. Kibi cyane ahubwo. Uyu ngo ntago azavamo umugabo muzima. Azavamo umugabo ufite ibikomere. Nawe nashaka zubakira kuri yo foundation. Umusingi wa magambo kuko arakubona nga papa ukuze azavuga ngo nigeze kubaha ubuhamya ukuntu umuhungu wanjye w'imfura yavuze ngo nakura akagira imyaka 20 ngo azankura umugi ngo nkutabiryisha nkura umugi noneho uwo bari kumwe aramaze ati kubera iki Ati none se nyine y'abantu baro bakura amaze gukuragiza imyaka 20 wankura umugi wakanwa itabi. Arangije nyine kurumva birabacanga batangira kumutonganya bamubwira inabi bati ni bibiye ko ntagaze ibibi byari byo uramurenganya. Noneho barabimbwira ndamwicaza n'abaniye mpamva mvuga ngo ku myaka 20 dadi yanyweye urumugi. Cyaje atanga ubuhamya akavuga ko yanyweye urumugi. Ati kandi grandparent nawe mwitabi nabibanwa itabi nanye ngomba kuzanwa itabi ni inkura nk'abagira imvi nkamera nk'abibi nzanwa itabi ku myaka 20 muri urumugi nitabi azarimo kuko aziko rwa babumuga babagabo ni rero nayo nakura azamenya ko kuba umugabo ari gutukana umugore we ari kundi kera bazaga umubyeyi yafataga umwana akamubwira ngo nwa kuri yanza gutazabimbwa sha eh cyangwa muri itabi kwezwa tujya kuzana ibishirira tuzana babakecuru ba mama bakaguhereza inkono kabanza ugatumura ubundi kakuzagirwa ku tasi wabanje gukurura imyotsi ngaye umugabo we noneho wenda tugaruke no kuri side y'umugabo niba umugabo yavuze ko mu buhamya n'ikiganiro twagiranye yavuze ko umugabo mu munsi baza gusezerana nawe yarafite indi sezerano muri Amerika yaba ari imbere y'Imana yaba ari imbere y'amategeko aza gusezerana no mu Rwanda afite andi masezerano ibintu bidashoboka ibintu by'amahano akomeye cyane kwica amategeko bibyo twabyita gutyo uyu mugabo nawe wumva ko yarafite izindi gahunda shoko zitandukanye n'izo umugore yarafite Nabwo nepo nago turi bubyinjemo cyane cyo nshaka kubwira. Ase barasezeranye. Yego. Kuki byo bibi? Biro biboneko. Ese wari wagura umwenda wacagu. Yego. Cagwa niba yarambawe. Yusanza iri nyabugogo cyangwa kimisagara na hehe ntujya kugurebuka wugura. Ariko ni cagu. Ariko urawishimira yego wawuje ugunya ryare wambaye kangahe ushobora kwambara rimwe nkahita nkuhaga nkahita nkujugunya bite nuko wumva gusa wabaza kuki sababo baro batubwira ibi ngibi cyagiye barambagizanyaga kuki batigeze bat kuko bari caguha bari uwo yarafite isezerano nundi nawe yarabyaye umunani sebyo kuki batigeze bagaruka ibyo byose mu masezerano cyo batayabonye kuki batari bayabonye cyo bitakurambagiza n'ikiza ese igihugu cyabasezeranye kandi afite isezerano nose yaraje gushaka Sauda abona Sauda araga 10 nose Sauda araje gushaka uwo mugabo we abona ko uwo mugabo nta wundi mugore yigeze yaramubwiye ko ari wa mbere bakundanye n'abagiye kubana kuri kuri mu mitima yabo aho nago turi buhatinde kuko uyu mugabo numubaza nawe azakubwira ibye
nawe azakubwira ibye kuko hagati yaba afite icyo ubwabo bavuganye ntabwo nawe yaba ari we mugore ashatse bafite ibyo bari bafite ndakeka n'itorero ryarabanje kubyanga hari uburyo bitari bimeze neza bivuga ko hari uburyo itorero ryashishoje bikanga aho rero mu butari buhinjiremo cyane tutanahatindaho bitewe nuko ubwabo bafite uko barambagizanyisha bugo babikoze bumva byoroshye ari umwe avuga ati ngiye kujya muri America undi nawe afite izindi mpamvu rero impamvu zo zaba zihariza uyu mugabo zatumye ava muri America akaza gushaka uyu mugore watanze ubuhamya yivugira uwo yarariwe hari impamvu sai mutetwe tutamutekerereza ziri mu mutima we yego uyu munsi umuryango nyarwanda cyane cyane abagiye gushinga ingo abagiye kubana ari bashya ari abageni bahura n'ibibazo bitandukanye rimwe na rimwe umugabo akibeshya ku mugore cyangwa se umugore akibeshya ku mugabo cyane cyane dushingiye ku mitungo ikibazo gikomeje kwataka sosiyete nyarwanda aho ushobora kubana n'umugabo hari imitungo agwe kariye ugasanga atariye uyu munsi bizagenda gute none tuzizera ndi umuntu ushaka kubaka imitungo iri mu buryo bubiri cyambere arimo gukunda imitungo kuruta umuntu cyambere hari niba ugiye gushaka umugabo byaratandukanye n'umugore cyangwa afite nabandi bana afite uko yababyaye icyo gihe ugashaka kugira ngo afate ya mitungo umusanganye mbese nakwita kunyaga anyage babana nubwo mugiye kubana ariko ntago bikuraho ko uriya muntu babyaranye kandi bafitanye abana uyi mitungo rero hari igihe ujya gushaka ugashaka imitungo cyane yo kugira ngo yayinde ayikuzanire yamara kuyiguha babana nibwo baguteza induru kuko bahora baza hehe muri rwa rugo bakabuza amahoro aho haza ya marozi hazaho nyina bavuga ngo mukase ahora mutuma muri rwa rugo kuko ntiyafashe ibye ngo abihereze babana undi nawe akasanga hari igihe umuntu ashaka gushaka agajya gushaka aribyo biri no mu rubyiruko rwo muri ubu n'abagabo ari ubu nabo basore bari ubu kumva ko agomba kuzabaho atavunitse kandi akabaho neza kumva ko ashaka imitungo ashaka umukobwa ufite imitungo kugira ngo amutunge kandi buri wa muntu uko yayikoreye iramuvuna cyangwa se uyu mukobwa ashaka umuhungu ufite imitungo aza kubyiniramo aza gukoresha uko ashaka yinezezemo kandi wa musore nawe yaramuvunnye aho rero ntago harimo kubaka ntabwo harimo n'urukundo harimo irari ryo kurarikira ibintu bibiri kurarikira umubiri wa muntu ugiye gushaka no kurarikira ibintu ibyo rero ntago byubaka birasenyuka ariko ibintu nibishako iyo umuntu mufite urukundo umukunda ukwari mu ntege nkeze iyo afite ubushobozi afite n'ishyaka ryo kujya mushyire hamwe muhuza imbaraga mukore ibintu birashakwa ko hari igihe se abantu batatanga ingero cyane bakavuga ngo urukundo kuba mukundana byonyine ntabwo bihagije mukwire ko hari icyo afite kugira ngo azagutunge we mugore kuko ngo akenshi umugabo abone utunga umugore uzi impamvu yatumye ubundi se uzi impamvu ko ari uko mufata biriya mukayicurika uzi impamvu Imana ivuga ko umugabo akenshi atunga umugore icya mbere umugabo biriya Imana yabwiye umugabo ngo uzarya wiyushye akuya uzarya wiyushye akuya uhingire ubutaka hanyuma ibwira umugore ngo azabyara avunitse yego urumva ibyo bintu bivuga ngo uyu mugabo yagombaga mu mahame yagomba kuko Imana yamuremye nk'umutware atware ategeke kandi arinde ingobyi ya Eden noneho ahindura umugore ahindura Eva amugira umugore kaka nzahora nkavuga amugira umugore kuko yasinzirijwe kurwa mu rubavu Adamu abona Eva iruhande rwe akimara kumubona amwita kagufuka ko magufuka ye amwita abanga ngo azitwa umugore kuko yakuwe hehe mu rubavu ntagabuze ngo yitwa umugore azitwa reka dufatanyije ikinyarwanda iyo bwa ngo yiswe umugore ni aka kanya ariko azitwa umugore bivuga ngo uyu mugabo azazana Adamu Eva mu gukura kwe hari uburyo atangiye ari umwana muto uko azamuka ibyiyumviro bikura aho ugeze wowe ubwawe nepo aka kanya nkureba uriho urarwana no kugira ngo urubavu rwawe rusohoke nturarubona sibyo
urubavu rero mbere kujya gusoke ubanza ukaviwanyu wabyumvise ukumva ntago ruri buri busohokere hehe kwa mama wawe na papa wawe ukajya muri geto sibyo noneho mu myaka uruho rushaka gusohoka urwana no kugira ngo ukore cyane ukoreshe imbaraga ugire ikintu cyawe bwite umutware nutwara nuyobora ntabwo umutware aruza kuyobora ibyo atatu atagize gute atakoreye noneho wamara kuzana cyagira urubavu arirwo rwa rukundo urukundo rutarucumbeka kuko abantu besha abagabo asamba ntagaba afite urukundo ntabwo asambanye umukobwa uko afite umukundo nirari n'umusore ashobora gusambanya wa mukobwa watari uko gukunda ahubwo nirari uwo akunda agira urukundo rurumwe abagabo agira urukundo rurumwe ntabwo bagira nyinshi ibindi byose nirari ry'ijisho ariko urukundo rwo kubana rw'umugore kakara komara rukubita rimwe n'ijisho rireba rimwe mutima ukabura amahoro ugasimbuka ariko udasimbuka usimbukishije kugira ngo unsure muri gato turarane aho rero niho hazamo kurambagiza rwa rubavu iyo rusohotse ubura amahoro ukavuga uti ngiye kubwira umuryango ko nshaka kuzana wa mugore ariyo mpamvu tugaruka niba uyu mugore umuzanye mu buzima bwawe yego ukamuzana mu buzima bwe banza umuterete banza umwiteho banza umugenzure umenye umuntu ugiye kuzana hehe mu buzima bwawe kuko waremeye kumuzana ukamushyira hariya ubundi ugatuza ukaruhuka ngubonye umugore ababonye ikintu cyiza niko birivuga ni ukuvuga rero uyu muntu umaze kumugeza mu rugo rero umuha bwa bubasha bwo gukontorora umubiri wawe rwa rugingo rwawe kurya kuryama gukora buri kintu cyose inshuti zawe n'umutungo wawe ariko ukagaragara nk'iki umugize umugore ryari rero cyage wamukuye iwawe ukamuzana ukamurongora iryo joro wamurongoye umugize iki umugore nibwo ahita yitwa iki umugore ntago yitwa umugore bya nitwe by'amarangamuntu he ngo igitsina gore gabo yitwa umugore uwo munsi waryamanye nawe sibyo ukamugira iki umugore ukamutwara hanyuma rero nuvuga ngo bya bindi byose ugiye gukontorora umugore umurinde Adamu yananiye kurinda Eva bituma inzoka y'ubwayo imushuka uyu mugabo yaraje kurinda wa mugore ni ngombwa kuzazana umugore ukwemera uhereye ku musatsi kugera ku ino ukubonamo ubugabo utari bukwita imbwa utari bukwita ikindi kintu utari bukugere uri umugabo we uko umeze kose ya mafuti za ntege nke zawe ahandi bazi kuvuga bazivuga bakwita icyo bashaka ariko mu rugo rwe ku mugore wawe ubu mutware ubu mwami kandi nawe ukagira ubwenge bwerekana kuri iki uri umutware none uyu mukobwa ugiye gushaka ari ufite umutungo uzamuyoboresha iki ntabyo ushoboye none umuntu arakurusha gupagasa wari babango nzaza kuyobora imitungo n'uwese utayiyoboye kera burya ushobora gukunda umukobwa ashobora gukunda umukozi umuzamu wabo ashobora no gukunda umukozi wo mu rugo rwawe ashobora no gukunda umuhinzi wo mu mirima yawe ariko dore igituma azamukunda nuko azababona ko nubwo ari kwizamu akora izamu neza nubwo akora akazi ko mu rugo agakora neza bakamuhemba amafaranga akayakontorora nubwo abahinga mu mirima arahinga agacishura akavunika ariko wa mutungo nase umuntu zirirwa areba televiziyo yirwe kuri WhatsApp yirwe mu mavideo y'urukoza Sony yihindure yigoronzore agendane rabero ku munwa aconga inzara ashyira tentire mu bwanwa ashyira tentire mu gituza agende yararitse igituza ngo arereka abakobwa aterura ibyuma suko niko kwerekana kubaka ubusirimu ngariko gusirimu kaze birubaka iyo usirimutse cyane birenze ibitekerezo ufite ubu mujuru uriba kuko ari byo ushaka urasirimuka urashaka kwambara ipantaro nziza nk'iyo wambaye urashaka kwambara agashati keza nk'ako wambaye dore wambaye urukweto rukeba n'isogisi rikeye ariko uri mu kazi ntabwo usirimu ubwo burimo wari kuri mu kazi urwambaye uko wambaye pe ariko hari undi uri hari uri bushaka kwambara nk'uko wambaye yego ariko se nashaka kwambara nk'uko wambaye atazi gukora hari uko wambaye ari buheke igikapu se genda ukore ugire umunsi wo kwambara neza yego
ubusaha nose niko wambara gutyo yuri mu kazi aho twa tugiye mu kazi hari akazi ko kuri tele suko wambara none ndi warashaka gorambaye chongo yambare isogisi y'umweru yego urumva agende ahore muri sarateze intoki bamucira inzara nibirenge yego ibitekerezo bye biri hasi urumva umuntu azatunga umukobwa uyoboye uyoboye inganda urumva umuntu azamutunga kandi ngabakobwa ari bo bikundira gukunda ikize ko bakobwa babuza abagabo kandi duhari babuza abagabo aravuga ati fa kumanuyo nzamwirerera nawe rero kukurera nyina zakurera azakukureresha kugira ngo ceceka wavuga mu banda akaguvugiramo eh waje no modoka ati uramenye modoka ntuyigongeshe kuko niye yarayiguze kuri kontakti ko mbonye ati wabo uri mu banda akuye amafaranga so yajyanye hehe kubera iki ko nta rero menya ko kuyobora mukobwa atari uri umusirimu gusa ugomba no gukoresha ubwenge bwawe uyu munsi rero nicyo nicyo kibazo turi guhura nacyo cyane societe iri guhura nacyo cyo gukunda umuntu ugendeye ku bushobozi cyangwa se afite iki nge mfite iki cyane cyane umusore bisigaye byanarenzaho umusore asigaye gukunda nk'umukobwa akamubaza ngo ufite angahe kana bwo nubonepe eh kose wowe uraboshye direde zameshi numugore araboshye mwese muri muri samwa nagitse ubutwe undi na analitse rundi umugore ari muri pedicure manicure undi nawe amanitse birenge baracunga ariko urambira urwo rugo koko umugabo ninde umugore ninde ndabizi murantera amabuye ariko reka turebe tugaruke umutwe ni uhe urubavu ni uruhe umutima ni uwe umutima w'urugo bwo mutima w'urugo kandi ari arashyushya abyuka ajya gupagaza mutima w'urugo ni uwo mugabo kuko nubwo amaze no gushya ibimenyetso biranga ko ari we mutima w'urugo kuko yarasutse sibyo arasaba umugore amafaranga kujya muri saro kubohesha umusatsi ngiye gukora retushe nta navuze ati mama amafaranga njya kugana n'abandi bagabo numva ibitekerezo ahubwo nayo gukoresha retushe no kujya gusangira izindi nkumi kofi kusuko ko mutubwizanye ukuri n'ukuri mureke tuganire abadukurikiye si nta tuganire turebe sosiyete to turagana he uyu mwana adafite gukora ngo akoreshe ubwonko akoreshe n'amaboko abantu ntibashaka gukoresha amaboko ahubwo arashaka kwirirwa ajya guterura ibyuma ngo kugira ngo amaboko ye agere gute ye kuremara umva nk'ibyo bintu ibi bintu sibwo basoze banywa umugi iyo atangiye gutekereza akabona uwo biganye ageze kuri ibi sibwo anywa umugi ahubwo aterekana idoroge uri idoroga uvumbuka nk'iki ngaho umbwira uwo mugore gabo wirirwa mu rugo nta kazi afite so birwa bafata abakozi babo mu rugo mugore arataha saa tatu z'ijoro na mbutiyaje ya hano iwacu i Kigali yego uzava hehe ugere hehe bugukereyeho uyu mugabo asigaye mu rugo niyicaza nyirakamana rero umutekera wamuzaniye ibiryo agaramyaho n'iki n'ibi video wiri wareba ikikurikiyeho ni iki reka tubone wabo ndi baganda ndashaka mu diaspora uyu muntu ushakisha uturuka nga ntazi no guteka ntazi guteka gusa akicara ndanje kwiga icyo nzi nuko nzi cyongereza nzajya muri nyene mu diaspora ko nzi cyongereza ntazi no kumesa n'ubwo mu imashini ntago amenya kumeshesha uyu muntu azakora ngaho rero ati ndicaye aha ngaha siga hari agatsiko k'abasore baba hano aha ngaha reka mvuge muri iki gihugu cyacu hari n'umuntu ubafite we ni n'umukozi w'Imana ashinzwe kubahuza n'abandi ashaka umukobwa iyo mu diaspora akamuza n'umuhungu uraho kumbi amugeze ahita mutayo amubere umusore uraha ntazi no kuyogereza urukweto ntazi no kumesa boxa ye hari abantu hano shobora kureba yambaye neza ariko ko boxa atari umukozi ngo ayimumesere yazamura rimwe gusa ishati izamutse wareba boxa hano inyuma gahinda kakakwica cyakoze nyine haje bya ati yayo bamugende kakakwica akaba ari kwigira muri kanaka twakuta mu modoka azamutse cyari yambaye urukweto rwiza yari yambaye urukweto rwiza ariko boxa ye n'uyu mwatata wahanga yababa we ndabuga kandi uwo ni umusore
n'umusore ubwo nubonebwe umukobwa arakwishyurira inzu arishyura gaze arishyura uwaza imyenda ni daikrina ukwezi kuragera kigo Shady sweetie, I love you. baby. Unyene amafaranga ukohereza wirirwa utune kagagogo karacitse maguru yarabyimbye uyu ngo yanaza no mugeza muri Amerika zakubera iki kwa ruwo kugusaza gusa ndashaka amafaranga kujya gucisha inzara muri se abo rero nibo baje bakirirwa barabagizaho ngo dore arumuntu bacuruza rwose kaguhuza nakaguhuza yagera re mwirwa babasaza kubera iki sibyo abase muri aho ngaho buriya ntukabone wakabona umukobwa wica ariko ntukabone ikirumba cy'umuhungu ubu byarahindutse rero rimwe na rimwe n'inkwari sigiye banza kunyura ku musore kubwira ngo ongera ukore transfer kuri mama umubwire karayawe ngombe iki mwese ugasubiramo numba ko ngaho hari igihe umukobwa avuga ati ngiye gukora transfer kuri konti yawe none yakure kuri konti yawe ohereze kwa kuri mama kuri konti ya mama cyangwa ya papa umubwire ko utanze inkwano niyo mpamvu nabo babigirizaho nkano bakabakorera ibintu nk'ibyo ngo so we waba wikoye ariko agace kamwe ngoma no kubaza uyu muhungu byibuze wagiyigira n'imbabazi ukagira imbabazi uko yakugire n'impuhe ubundi ntago umugore yaremewe gukunda umugabo yaremewe kubaha umugabo kumugandukira iyo rero ujya kuvuga ngo nikundiye umusore njye muhaye amafaranga ngo wankwe uba wadeviye imana ibwira umugore ngo agandukire umugabo amwubahe amugandukire umugabo aramubwira ngo kunda ariko yabikoze bizi kuko abagabo nta rukundo bagira n'abagore kubahana ko ntako bagira rero yuvaje ngo wa musore we wakagombye kugira imbabazi ko gutiye umuntu byibuze iki kira ko abantu muri babi n'ukuri muri abana babi Imana izabahana wagombye kumenya uti uyu muntu anampa antije icyubahiro mu muryango ukamwubahira icyo ariko yamaze kumukora ibintu nk'ibyo wari ukagira ukamuriza uziko abantu bakubitwe inkoni inshuro zingahe kubera ubugome nk'ubwo icyo kizera guhaye ntunakimwubahiye nubwo ari kibi ariko kimwubare ngo narakunze urukundo rero twarakunze ngomba kubaza urukundo ni iki ubundi busobanuro bw'urukundo ni iki no kuba umuntu ari byumvira umufiteho wenda runaka bitandukanye nibyo n'iby'abandi ibiki ibyiyumviro Abo bose se bari inyuma ntabwo bafite ibyiyumviro. Nta byiyumviro se bafite ntabyo bagufiteho. Ara bitandukanye. Bitandukanye. Navuze ngo bitandukanye n'iby'abandi. Ugahitamo iki byiyumviro ukavuga uti umuntu ni uyu ngo nta wundi. Ni inzozi zisohora. Urukundo ni inzozi. Hari inzozi zisohora n'inzozi zidasohora. Uyu munsi inzozi zisigaye zigirwa ku bantu benshi. Nyine hari inzozi zisohora n'inzozi zidasohora. Hari inzozi ziba ari inzozi wakuranye zikazasohora akaba n'inzozi rero abantu bisohoreza uyu munsi naza niba yatangiye kuvuga ngo nyuma yabwo nza kuba kurota inzozi mvuye gusenga mbona impeta ubwo se undi mugabo agiye kutubwira aje atwereka ko agiye kugushaka undi mugabo abafite gukunda no kuba abandi bahora biteguye bimbangukira gutabara ubwo bite bitegura vuba vuba yamaze yatanze tange nimero nkaho ndiye bavuga ngo tange nimero wakintu nawe rero tange nimero buriya umuntu atangiye kuza avuga ngo nabonye impeta ibiki umenya ko mbaye mpagaritseho buriya ni nk'ayavuze ati umuryango urinjiye kera hari amajipo yigeze kwaduka yego yari afite pasuri imbere n'indi inyuma yari pasuri ifite pasuri imbere indi iri inyuma n'indi ku matako ano baravuga ngo injura musore soka musaza uwa kera nasohoka agende hinjura umushyashya rata mata ko nibatinye gutereta rumva rero musaza nasohoke hinjure undi mushyashya niko ibintu byubatse ko hari igihe abantu bamwe na bamwe babihuse none se nyine yihuse yagize iti ni amahitamo ye naho n'uburenganzira bwe
watandukana n'umugabo mumaranye imyaka 10 watandukana n'umugore mumaranye imyaka 7 ukongera ugashaka nyuma y'icyumweru kimwe ni bya bikomere ariko ni wowe witeguye nyine kugenda ngo ugenda na umuntu ubufite inkovu guhera kwino hejuru kw'ikirenge ku murundi umpfundiko amavizo zose zitondetse ukabamaze inkovu yaturutse inkovu naguye ni gare iyi ngi naguye muri dusha iyi nayo ni giti cyanjombye iyi ngi yo narahiye iyo na rwamavunja zose ni inkovu zifite amateka rero watandukana n'umuntu ariko ejo izo nkovu zahura nazo ntago zisibangana ahubwo ziritondeka kandi zifite amateka izo nkuvu rero bazazikira gute ko abantu benshi bakomeje kwijyana mu mahwa rimwe na rimwe yabananiye kuyatambukamo bigengesera inkovu uburyo izo nkovu bashobora kuzirindamo ni uburyo bumwe bwo gufata impano ukayigira icyizere ikaba umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe yarangiza ikaba ari igenga umubiri wawe maze kugenga umubiri wawe ubasha kukontrola bigatuma utiruka ugahora ufite amakenga ndetse ukabanza ugashishoza bamwe ko rimwe na rimwe bamwe n'abamu wakoze b'Imana ngo byanga wakoze b'Imana bamwe na bamwe ko hari gihe bamwe babafata gahunda y'ibintu naka bikanga Imana bo kandi nibo tuzi bibiye bigera amahirwe ya mbere n'amahirwe ya kabiri ko Imana yavuze ngo nibabaza umuntu agizamubabaza iteka ako se amahirwe ya mbere araje biranze n'ya kabiri biranze n'ya gatatu biranze n'ya kane biranze n'ya gatanu biranze ntago abakira amahirwe niba ushobora kumva ko byanze hari ukuruhuka ikaguha pause ukaruhuka kuko itazabaza umuntu iteka ikakuremera umusozi w'uburuhukiro aho uburuhukiye rero abantu benshi banze umusozi w'uburuhukiro we Kristo kugira ngo abaruhure yego uyu munsi rero abantu cyane cyane dukunda gufata imyanzuro cyangwa se kugendera ku byo twabwiye n'abakuru cyangwa se ibyo padiri pasteri shehe yatwigishije atugira inama cyane cyane ku bantu tugiye kubana ubuzima bwacu cyangwa se iherezo ni iyihe inama wagira umukobwa cyangwa se umusore ugiye kubana n'umukobwa cyangwa umugabo wenda hari igihe babana nawe yari n'umugabo atakiri umusore ni iyihe inama wamugira ya urakoze ubivuze neza ubundi inama zitangwa n'abantu batatu mu buryo bwo gushaka hari inama ya mbere ni yawe na wa mundi mugiye kubana nibwo mwebwe ubwanyu mwihitiramo muhitamo mwigira inama y'umwanzuro mugiye gufata mukamuzi ko mwamaze gukora uwo mwanzuro indi inama ya kabiri navuga ngo iva ku muryango ariwo wa muryango ugaruka ushingiye no ku muco no ku muco ukabwira abana bacu nubwo mugiye gushaka harimo abarimo unararibonye dore twabanye bimeze gutya ya miryango yombi iwaba umuhungu ni waba umukobwa aho hose hakabaho guhuza ariko ikibazo uyu munsi tubona abakobwa ariko ntitubona imiryango yabo nubafite bakenya arakubwira ati ntabwo mfite barapfuye agahita bica uwo munsi akabashingura noneho bigatuma iyo miryango kuko itahuye babura uko baha uburere babana babo rero izo nama zo mu miryango mu mafamiye mu nshuti za hafi nazo zirakenewe ariko ziza zunganira ya nama ya mbere mwebwe ubwanyu mwigiriye niho baza kuko ntabwo ari kubwira ngo mureke simbabwira ngo babyeyi mwivange mu rukundo rw'abana ngo nwanyize umubwira uti reka uriya musore ntago ari wacu reka uriya mukobwa ntago avuka mu bwoko bwacu oya ahubwo bubwabo muza mushyigikira bya bindi ariko mukabaganiza bwa ngo mugira amakenga ese mwaba mwarageze buri ari nabwo aho ngaho ari naho leta igiye gusezeranya bo bagusezeranya bakubwira ngo imiryango yarabyemeye neza urumva ko kantu bababwira kuko umuryango uri ku gihugu igihugu noneho kikazana amategeko avuga ati mwebwe nibananira niba bwanyu mwarigira inama mukifatira umwanzuro n'imiryango ikabagira inama mugafata umwanzuro n'ibigera igihe mwumva byabananiye mwe muzaze dore itegeko rikurenganura n'irinire icyo niho leta izira hanyuma rero kuri biriya by'abanyamadini warumbwiye ya misigiti bagiye gusezeraniramo za kiliziya n'amatorero akenshi
hari abagendera kubitabo bitagatifu bagera kubitabo bitagatifu icyo imana yavuze muko twemera yuko imana ariyo yatangije umushinga w'urugo nuko ubuga rero ngo bo bazana itegeko cyangwa se baza kukubwira ese urugo imana iruvugaho iki baza bagusomera Korowani bagusomera Bibiliya bamara kukubwira bo bwabakonya bwa ati dushingiye kuko mwahisemo dore imana ivuga ibi nibi nibi niba uje gusezerana hanga bizakugendera gutyo niyo mpamvu gusezerana bigusaba kwitonda mu rusengero yego bigusaba kwitonda kuko igihe uhubutse bizakugora kujya ngo uvemo ari nabwo uyu mugabo ashobora kuba yarasezeranye mbere ariko kujya kutandukanya kubona gatanya bikamugora rero akeshi biroroha kwinjira mu rukundo ariko biragoye kurusohokamo kuko urwinjiramo wishimye hanyuma kurusohokamo ukarusohokanamo ibikomere yego murakoze ndagushimiye cyane pastor yakoze nawe ndagushimiye cyane wowe twabanye muri kino kigano kiza twa turi kujyana na pastor Fanny mu mama ukunda kubagezaho inyigisho zitandukanye cyane cyane izageraho zigukura naho zikugeza mu buryo bwiza kandi bukunogeye kuri pastor Fanny ufisha umubana umunsi ku munsi bijye munamusura murebe ibiganiro abagezaho bya buri munsi abari ijambo ry'Imana ibigano bitandukanye rero ngiye nitwa Nepo Urugendo TV Pastor Fanny official ndagushimiye cyane kandi Imana ikomeze gukurinda.